ruremesha ni imyitozo ya nyuma ni match harabura amasaha make mu kine juni ya 16 kuca mwakoze kuki mugiye gutangira retour mu bihe buryo mbo tugiye gutangira retour ngira ngo ikintu cyabaye nuko ngira kuganira n'abahungu tukabereka ko dutangiye ikindi gice ku gice cya mbere kitagenze nabi cyane ariko kitagenze na neza tubereka ko akazi gakomeye kari imbere muri retour ikindi ko twageze amahirwe kuba twongeyemo abakinnyi nka babiri Mbogo na Mbonyi mubo twifuzaga kuba twongeyemo mubo twifuza kuba twongeyemo harimo n'abandi batari bemererwa wenda navuga nka Vensa ariko navuga ko nabo ari abakinnyi bazadufasha wenda Hambogo Mbonyi wenda we yaje jo kutajya mu kibuga ntago byahita biba nonaha nibaza ko ari abakinnyi rero bazaza kudufasha kuri equipe ku rwego rw'uri defensif ubwo dukene ari gatandatu ari ama rero ubwo tugisigaye nuko tugize amahirwe mwataka dutegereje uzaza kuwa mbere yazaza uko hari cyo yadufasha uko tubyibaza ubundi nibaza ko kizaba gisigaye twebwe staff n'abakinnyi gushyiramo imbaraga n'abayobozi bakagerageza kumotiva abakinnyi babaha ibyo byabo byangombwa n'abakunzi ba Kiyovu uretse ko kuba abashimira uko bahora batuba hafi bakadushyigikira tukareba ko twakigira imbere tukitwara neza byibuze mwaka ushize birumvikana ko twarangije turi aba gatanu nimba ntibeshye cyifuzo cyacu nuko twakigira imbere kandi birashoboka gusa bizava nyine nuko na ziriya ekipe eshatu ziri imbere zisa nkaho zitwara kuko zisa nkaho zadusizeho gatoya ariko umwanya wa kane biragaragara ko dushobora kuwurwanira tukaba twawubona hari n'igikombe cy'amahoro buri muntu wese agifiteho amahirwe 50-50 umuntu ashobora kurwanira nitubona abo bantu bazaza biyongera muri ekipe nibaza ko bazadufasha kuba twagera kuri izo nshingano zabo Coach uwo bana n'aba basore umunsi ku munsi ku maso barasa gute baragaragaza morale umwuka uri muri abo bahungu n'uwe morale barayifite gusa umuntu nyine ashobora kuba afite utubazo ntabwo tubura mu buzima wabo ufite amafaranga wabo ntayo ufite utubazo ntidushobora kubura mu buzima ariko uko mbabona ndabona bameze neza kubera ko bazi ko muri Kiyovu kugira ngo ugire icyo ubona ni ukutsinda iyo utsinda nibwo ugira icyo ubona muri Kiyovu yego niyo watsinzwe urakibona ubona umushahara ariko kugira ngo abafana baze kugira ngo ube motive kugira ni uko dutsinda nabo barabizi rero tugomba gutsinda byanze bikunze kugira ngo abo bafana tuba motive baze kudushyigikira n'ubuyobozi nabwo bukoresha imbaraga watsinze nabo bibatera ingufu zo kuba batanga n'ibyo batagomba gutanga nibaza ko ibyo byose rero tugomba iki cyangombwa nuko dutsinda match hanyuma ubwo n'ikibazo ufite kukivuga biro birakorohera ukocheje muzakira ikipe ya Etincelles ikipe abayemo ubona gejeje aheza biraza kongera kombativite kuri kino kibuga cye muri match muzakinejwa cyane rwose kubera ko banganira n'abakinnyi babo bambwiye bati abantu turakwitegura tugomba kuzaba gutsinda ari abakunzi babo nabo twabanye ibihe byiza nabo baba babimbwira gutyo ariko nyine uzarusha undi niwe uzatsinda ntabwo ibyo byonyine bihagije kugira ngo umuntu atsinde nzi ko uzaba ari umukino urimo ishyaka ryinshi nibaza ko uzarusha undi shyaka n'uburyo bwo guhagarara neza mu kibuga ari uzatahana intsinzi Coach ku kintu cyo kwankesa n'icyo uri gukosora kuko mu mikino nk'itatu ine ishize mwagiye mwankesa uretse juni ya 15 mwatsinze ekipe yitwa Mukura Victory Sport ariko still muri injuzwa n'icyo uri gukora mbo ngira ngo ni muri urwo rwego nyine twashatse bariya badefenseri ari Mbogo ari Mbonyi ni igisubizo na Vensa nitugira Imana tukamubona akaza gukinira hariya ikindi ni uburyo bw'imyitozo tugakora cyane kugira ngo turebe ko twareka kwa Nkesa kubera ko twaratsindwaga ntitunatsinde byibuze twatangiye gukora kuri côté offensif ibitego byari byabonetse
igisigaye rero nuko no kuri côté défensif naho twari turimo kugerageza gukora cyane kugira ngo turebe ko biriya bitwakome twareka gukomeza gutanga makado kuri yanavugaho ko nka match ya mukura urebye ibitego twatsinzwe ni ibitego rwose tutakabaye dutsindwa ni ibitego na makado navuga ko twagiye dutanga igitego cya mbere cyari kufra navuga ko habaye uburangare gato bw'umuzamu igitego cya kabiri ni fisto umuntu yaje aramusimbukana kandi yumva ko nyine adashobora kusimbuka nibaza rero ko na manque de concentration rimwe na rimwe bihari ariko niyo challenge nimba haje mu mbogo nimba hari tubane nimba hari Derrick donc no kuvuga hazajya habamo ingufu kugira ngo umuntu arwa atsindire akine cyero nicyo rimwe na rimwe basanga tuburu gasanga buri gihe ni tubane nako ni tubane na Fisto gusa ariko ubwo hiyongeremo Derrick urimo kuba pushinga akiyongeramo na mbogo urumvikana ko buri muntu azongeraho nake ibyo rero bizadufasha kuri côté défensif kugira ngo twa gukomeza kwa gutsindwa ibitego kagene kocha dukuru ubusesenguzi bw'iki gice cya kabiri cya championa ngereranyije n'igice cya mbere uko cyarangiye muri rusange bo igice cya kabiri usimpunyenge fite ni zimwe iya bikunze kugaragara ko ikibazo gikunda kugaragara ni cy'amikoro ugasanga muri mu gice cya kabiri cyangwa muri retour ugasanga ari amakipe atangiye gusigara kubera ibirarane ugasanga ikipe zimwe ntizihema ugasanga wenda champion ibaye nkaho igabanyije ingufu ariko nitugira amahirwe bigakunda abantu bose bagahemberwa igihe nibaza ko bizaba byiza cyane kubera kurebye uretse APR nta kipe itarongereyemo abakinnyi no kuvuga ngo buri ekipe yose yongereyemo ingufu uko yari isanzwe imeze hari n'izongereyemo ingufu cyane nka izo za AS Kigali za Lyon Sport ego zatakaje bamwe ariko zongereyemo abandi natwe twongereyemo abakinnyi za polisi nayo umvise ko yagiye kugura Fatima Muhanga donc ama ekipe yose igicumbi urumva ko yazanye abandi bakinnyi ya Tencent nari umva tuzakina umva ko yongereyemo abataka babiri kandi bakomeye Jantina na Claude Kizizi girango ubwo nari impari ni bari mu bamwe bamfashije kwitwara neza urumva rero ekipe zari yubatse rwose ekipe zari yubatse kugeza na za gicumbi zo hasi zari yubatse pe urumva ko championa izabiryoshye cyusaba gusa nabakunzi nabo biyongere na federation dutegurire neza championa naba natwe nyine dukora akazi kacu neza aba arbitre nabo badufashe bigende neza ubundi nibaza ko tuzabona umupira uryoshye cyane coach ubonda tsinyuma gato tunasoza ubushize twabonye usaba ko abayobozi bapushinga kugira ngo Jisira Rumera garuke abisubize baraguka bo erega kuri icyo kibazo nongere nkigarukeho gato Armel ni umukozi wa Kiyovu nkuko nanjye ndi umukozi wa Kiyovu rero Armel yakoze ikosa rikorera ikosa kuri twebwe kubafana no ku buyobozi bwa ekipe ariko abantu bamufiteho ubushobozi cyane ni ubuyobozi ubuyobozi rero nimba bwaramufatiye ibihano tugomba kubirespekta nibyo ndamukeneye ariko yakoze ikosa nge nanjye ndamukeneye nk'umukozi nyine ushobora kuza kunkorera ariko nimba yakoze ikosa kandi akarikorera akarikorera n'abayobozi bivuga ko igihano yakoze nyine agomba kuzakikora kandi akakirangiza ntago nyakirwa nabitindaho cyane ibintu bya mere n'umukinnyi mwiza pe turamukeneye nk'uko ariko yakoze igihano kandi aho akirimo nyine agomba kukigera kuko yaraduhemukiye yahemukiye ikipe yahemukiye abakunzi ba Kiyovu yahemukira n'abayobozi bamutanze amafaranga ndumva ari cyo navuga ku kibazo cya mere murakoze.